yambwiye murumuna wanjye niba wambwiye ati burya rero no kugira ngo mbimubaze rero kubera ko murumuna wanjye yambwiye ngo ese ko hantu numva bahanditse kuri Mutabazi ayo makuru yafite ndahaga nayo mfite mama ndabimubaza nyine urumva ni ibintu byinshi byabaye birebire. umva rero Queen, ikosa wakoze rya mbere ni ukubwira mama wanjye akugurira ikibanza wari gutega ukajya mu Rwanda, urumva ukajya bakakikwandika kuri iki gihe. Ntukizere umwana w'umuntu mani. cyangwa ukacyandikisha kuri uwo mwana wawe. ariko ni mama no listen ahakana ko abo mafaranga ntayazi wenda, ariko ntambwire gusinzira kumwita mama bigeze aho musaba imbabazi ntazi n'icyaha nakoze. Icyo ngicyo cyonyine njye naricaye guturuka mu kwa 12 kugeza izina sa ejo bundi nibwo namwandikiye, ariko nijoro nagiye kubona mbona aranyandikiye ngo umva Queen, we mama wawe yari yakubaza burinde. oya ntago ababyeyi banjye ndabizi ko bankunda, ariko ntiwirengagize yuko harimo ababyeyi banga abana babo, urabizi neza. Noneho cyane cyane iyo hatangiye kuzamo ibintu by'amafaranga, urugero wenda nimba mwari abakene, hari aho mumaze kugira gake gake babigukesha, icyo gihe hari igihe bakwihinduka nk'ibyo byawe, urumva, kugira ngo basigarane ya mitungo yawe. My dear, jya uca ubwenge wowe, aka kanya kugira ngo wiyumvishemo ko mama wawe yakwanga ni ibintu utari kumva neza, nta nubwo uri kumva ko ari mama wawe anabikubwiye, kereka ugiye mu gahura akabikubwira muri kurebana. Ariko mani natinye no gutaha, nzataha he? My dear, mva nkubwire inshuti yanjye, ibyo ngibyo wihanagure amarira yose uri kurira, ugire umutima ukomeye, ujye mu Rwanda, urumva. Kuvuga ngo uzataha iwanyu, nutaha iwanyu ushobora guhita uvuga ati ngo nzajya he, hariya ni iwanyu. Kuvuga ngo ntiwabura aho urara, ariko ukabanza ukagenda ugakemura ibibazo by'umuryango, ukamenya n'uko umwana ameze mani. Ntiwirengagize yuko hari n'ababyeyi banga abuzukuru babo bakabafata nabi. Ngenda bazi iwacu mu cyaro. Ndabizi kuko narabibonye, kuko you can't believe ko ndi mu Rwanda ejo bundi umwana wanjye arambwira ngo ma I'm tired, ndamubwira kubera iki, arambwira ngo ndarushye kubana na tate. Can you imagine? ndamubaza se princess why, arambwira ngo tate ni umwana mubi garanesa, arambwira amagambo mabi, aranyurira akagira afite imyaka ingahe? karacyari gatoya. Imyaka ingahe? Imyaka 9. Oh sorry wigumya kurira mani. Ese byibura nta n'umuntu mubana ku buryo yajya naguhoza mani? umuntu wakabaye andi hafi ni neza, ariko ntawe uhari, ari mu Rwanda nawe. None se byibura umuntu mwabyaranye muracyari kumwe cyangwa mwaratandukanye? mani wowe noneho wowe narangije kwiyakira. Rero baka kanya shikama wumve ko ari we musirikare ubuzima bwawe mani, ku buryo uwo musirikare baramutse bamurashe igihugu bakinjira. Mera nyine nk'umuntu uri kuri uwo mupaka kandi uhagaze uri umwe mani kuri uwo mupaka, umenye ko baramutse bakurashe igihugu bakinjira bakagitera, urumva. Ubwo urumva rero ni wowe nugumya kwereka intege zawe nke ku mwanzi wawe, tayari life yawe irajya down. Shikama ukore ukomere, nako mbere na mbere shaka ukuntu ugera mu Rwanda mani, wongere urebe ubuzima bw'umwana.
muntu n'uyu n'umwe wasigaye. yego Nyine ubwo urumva abantu basigaye kwa papa wanjye ni jyewe na bakuru banjye babiri. eh Icyo kintu uri kucyumva? ndacyumva Ntabwo nabivuga gutya. Nyine ntabwo wabyumva umuntu jyewe nta nubwo mbabajwe n'uko mama wenda ambwiye ngo icyo kibazo ntakizi. Mbabajwe n'ukuntu yambwiye ngo sinzongere kumwita mama n'ukuntu namurwaniriye. nyine nanjye nibyo nakubwiraga ugomba gutega ukajya mu Rwanda ukamenya igituma atari mama wanjye akomoka muri famiye z'abakire bose ni abakire uretse mama wanjye niwe wari umukene muri bo bose. Nta n'umwe wigeze amusura muri icyo gihe cy'ubukene, muri uko kubura ibyo turya, muri uko kunyagirwa. mani njyewe kwinuye ubwo mubona aha ngaha njyewe ubuzima nakuriye muri nka filime. mani ndakumva mani ibyo wanditse n'igitabo kimvugaho njyewe ntabwo kwinkura bura kantu umva nkura kantu urumva iyo uri umukene mu muryango bagufata nk'umuntu utabaho. Sinzi niba uri kumva icyo kintu. ndacyumva ni nacyo kintu nshaka kubabwira. ubu aka kanya next abo ngabo bari baramutaye badashaka kumuvugisha, badashaka kumenya ngo abahehe, badashaka kugira gute. You can't believe ko mama wanjye atunze telefone ihenze kurusha iyanjye kugira just nayimuguriye mushimisha. buri trip iyo mvuye Uganda nkajya mu Rwanda nk'umuntu nyine utashye waba ugiye kureba umubyeyi. ndakumva ibyo byose bikagenda bikaba. Izo famiye ziwe ntizigeze ziza kumureba tuba mu Bigogwe. yego ageze i Musanze ari mu nzu y'ibihumbi 100. nawe urumva inzu y'ibihumbi 100 muri Musanze ni mu mujyi hariya Nyarubande hariya Nyarubande nibwo batangiye kuza, nibwo batangiye urumva mana yanjye ko ari byinshi, ni byinshi pe guys, ni byinshi sifite aho nabihera, ni byinshi cyane. Queen we naho ngo umutipe twabyaranye we mana yanjye nta n'ikintu namuvugaho pe kubera yuko nyine simbizi. kwa mamani kwama kandi ndabizi ko ibyo waciyemo ari byo byinshi. ahantu wavuye n'aho ugeze, aho ugeze niho harenze mani kurusha aho wavuye. aho ugeze niho harenze ayisho siho heza se urushije aho wavuye. urugamba rutangiye ahubwo rwo kurwana neza bro. nibwo rutangiye bro, we ntabwo byumva urugamba nibwo rutangiye nyine none se ndi kuvuga nothing, even my mobile money, even my bank account, nta kintu na kimwe mfiteho kubera ko I give them. Okay, Queen. Queen. ko numva ari ibisazi. umuntu akwihakane abizi neza ko nta n'igiceri cy'ijana usigaranye. Ni kimwe ugomba gutekerezaho Queen. we ntabwo ubizi, suzi Queen. bivuge ngo right now nta na tarano ufite zo kujya mu Rwanda. va kuri 30 habe n'igihumbi. Oh my god, ko urugamba aribwo rugitangira. nayo nari isigaranye man, nayo yose nyine nubwo ibyo byose can you imagine ko yabimbwiye mu kwa 12 ndapoesha ndangije